Byabaye nyuma y'uko Denis Omedi na Kiwanuka bari bamaze gusinyira ikipe ya APR Football Club. Aba ni abakinnyi baguzwe b'abahanga cyane baturutse muri Uganda, bakaba ari abawinger. Kugira ngo bazabone umwanya wo gukina, mu cyumweru gishize twababwiye ko APR yakoze approche iri professionnel yo kuganiriza abakinnyi babo bari baraguze batabahaye umusaruro. Baganirije uwo bita Johnson Nobodo, baganiriza n'uwo bita Odwin Odibo. Odibo. Odibo baramwegereye, baramubwira ngo mu masezerano bafitanye n'ikipe ya APR Football Club, emera tuguhe imishahara y'amezi 6 nk'imerekeza, usesa amasezerano, tukwemerere nawe ujye kwishakira andi makipe aho uzabona umwanya uhagije wo gukina. Begera uwo bita Johnson Nobodo, nawe bamuganiriza muri ubwo buryo, baravuga bati aba ni abawinger babiri twari twaraguze, duha amasezerano y'igihe kirekire, bakiri bato, bitwaraga neza muri Nigeria, none reka tubaganirize bagende. Uwo bita Johnson Nobodo yaravuze ati munyishyura amafaranga yose ari muri contract isigaye, aba ari bwo nemera ko gutandukana namwe. Johnson Chidiebele Nobodo. Nobodo. Kuwufunga biragoye Winga cyane. machachari. Eba. Umugisha Umurundi rwose. APR iravuga ati Mu Misiri bamuteretsemo kuri Piramide asimbuye, wikubise ku Abonye Murundi ngira ngo ni nki nawe nturakoze. Urumva? Nabwiye mugaragu ni uko nyine nta bafana ba Piramide benshi bahari. Basubiye kuri hoteli, ndavuga Ikipe nturakoze rwose. y'ingabo z'igihugu Iyi prime mbujije ya nyamukanda. Yamenye ko Wahise uvuga ngo twitahire. Johnson Chidiebere Nobodo, baravuga bati uyu ntabwo ashaka kuganira. Begera uwo bita Odibo. Odibo aravuga ati ngewe amafaranga ndayemeye, amezi 6. Icyo APR yahise ikora, yahise yandikira Minisiteri y'Ingabo, PS ya Minisiteri y'Ingabo, mwabaha amafaranga y'amezi 6, Odibo atandukanye na APR. Mbona ntawe azi. Odibo nawe ntawe yari azi. Ku moso ye. PS wa MINADEF Uramuzi. yarekuye amafaranga, ni Brigadier General. Brigadier General. Nta mugabo w'inzobe. Kanyamahanga yarekuye amafaranga. Ntabwo ari we. Okay. Niwe. Wowe uravuga Fande Nyango Sendege. Niwe urimo kuvuga. Yarekuye amafaranga. Odibo buriya bamuhaye amezi 6, aragenda. Godwin Ibyo Odibo. byatangajwe ku mugaragaro, mwabibonye. Nobodo ntabwo Ariko mbere ya Nwobodo, banza unatanga ubutumwa bwa afande, sobanura. Yavuze ati, afande Deo Rusanganwa yavuze ati "May your new journey be as incredible as the path that brought you here." Ati turakwifuriza ko ahazaza hawe hakubera heza nk'uko N'inzira yakuzanye n'inzira yakuzanye hano yabaye nziza. Yabaye nziza. Okay. Hanyuma rero uwo bita Nobodo, ntabwo APR yari bwarangize, ntabwo yari bwamanike amaboko, iracyari mu biganiro nawe ngo barebe ko yakwemera Chidiebere kugenda. Johnson. Chidiebere Chidiebere Johnson. Johnson Nobodo. Hanyuma rero uwo bita Denis Omedi na Kiwanuka, ngira ngo aya makuru yo arasanzwe Imyitozo barayitangiye ku munsi Batangiye w'ejo. ku munsi w'ejo, abakinnyi bandi babakoreye Barabakiriye. introduction. Ngo bararyamye, bameze Hanyuma, neza. amakuru ava mu ikipe y'ingabo z'igihugu, mu cyumweru gitaha Jibril Ouattara, rutahizamu imyaka 25, ibiganiro byagenze neza, mu cyumweru gitaha aralandinga i Nyarugenge. Bamubajije ibiryo bazamwakiriza i Shyorongi. Iki cyumweru. Araza muri iki cyumweru. Araza, abakinnyi batatu: Ngo arya dendo cyane. Omedi Denis, Kiwanuka Aza zitamere zirahari. ndetse n'uwo bita Jibril Ouattara. APR yavuye ku isoko ry'igura. Navuganye n'umutesi Nta wundi yinjizamo. hariya muri APR, ukuriye iriya hoteli yabo. Yavuze ati baramubajije bati urifuza yuko ufungura iki uhageze? Aravuga ati dendo nibagwe. Bati dendo ni ibiro 6. Bati baga dendo, urabaza iki? Baga dendo ibihari. Umunota umwe. Ubwo mwitegure Watara Umunota umwe ashobora kuza wamamaze. gufite umudefanseri Watara. akamwica hagati. Ariko Clement yashakwaga n'amakipe yo muri Tunisiya, ni inkuru tugikurikirana, ariko APR Tuzayigarukaho, reka tuzayigarukaho. Reka ejo turamufite duhe dosiye ya Iberi Clement. umwanya.